Oho, haleluya. Umugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwacu. Umugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwawe. Umugambi w'Imana urakomeje ku murimo w'Imana. Umugambi w'Imana urakomeje ku Imana yavuganye natwe. Umugambi w'Imana urakomeje ku Imana yatugambiriyeho. Umugambi w'Imana urakomeje ku Imana yatuvuzeho. Come on, shout hallelujah. Oh my God, hallelujah. Lekosa ya manderere. Shaya kataya. Praise the Lord, hallelujah. Hagira umuntu wizera uyu munsi agira icyo atahana mu izina rya Yesu. Praise the Lord. Kujye baririmbira n'abantu beza, mujye mubakunda kandi mubasengera. Hallelujah. N'abantu beza cyane. Amen. Imana Abraham, Isaka na Yakobo ibaho umugisha. Ibagure kandi bagwize. Amen. Mani fasha ko ndumva nuzimuka wo kuririmba kugira ngo nshobore kubwiriza. Hallelujah. Ariko ndabona mwafashe. Nshatse nabasezerera mukitahira. Katujye muri Joshua igice cya mbere ku murongo wa 10. Kate wahageze. Abakozi b'Imana, Imana ibamugisha. Pastor Inosa, Mama Pastor Fifi, Natasha, Safari, Pastor Twahirwa, Madame, Imana ibamugisha. Mugubwe neza mu mwami Yesu. Imana ibagirire neza. Tangira ku murongo wa 10. Aravuga ngo Yosuwa ategeka abatware b'imitwe ati, munyure mu ngando mutegeke abantu muti, nimukore amahamba, kuko mu minsi 3 muzambuka ruriya ruzi rwa Yorodani, mujya guhindura igihugu Uwiteka Imana yanyu yabahaye mukiremo. Yosuwa abwira Abarubeni n'Abagadi n'igice cy'umuryango wa Manase ati, mwibuke rya jambo Mose umugaragu Uwiteka yabategetse ati, Uwiteka Imana yanyu irabaruhuye, ibahaye iki gihugu. Imana iguhe umugisha. Wenda yicarira aho ngaho. Hallelujah. Bwira umuntu kwegereye ngo iryo ryari itangiriro rya Joshua. Hallelujah. Mose niwe wakuye ubwoko bw'Imana mu Misiri. Mose yari umugabo wubashwe, wari ufite amavuta y'Imana, wari ufite n'ubwiza bw'Imana. Abantu benshi bari bamufitemo ibyiringiro. Abantu benshi bari bamufitemo ibyiringiro. Mu bantu bari bamufitemo ibyiringiro na Joshua yari arimo. Bose niwe barebaga, niwe bitegerezaga. Bari bazi ko ari we muntu Imana ihagurukije kuzabageza mu iherezo, kuzabageza ku musozo w'urugendo rwo bari barimo bagenda. Bakiri mu nzira bagenda, bataragera iyo bajya, Imana ihamagara Mose, iramutwara. Imaze kumutwara haba ihurizo rikomeye. None Mose ko ari we watujyanaga, Mose ko ari we warutujyanye mu iherezo, Mose ko ari we wavuganaga n'Imana, Mose ko ari we wari ufite ubwo burenganzira. Ese turava he turajya he? Aha hantu Mose adusize. Muri icyo gihe bibaza gutyo, Imana ihamagara Joshua. Byari ibihe bitoroshye, byari ibihe bikomeye, byari ibihe abantu bose bibazaga bati, ninde muntu ugiye kudukura muri icuraburindi? Ninde muntu ugiye kudukura muri aka kaga? Ninde muntu ugiye gukomeza? Ninde muntu hano? Bagashaka umuntu wagira amavuta ya Mose bakamubura, bagashaka umuntu wabavugana n'Imana bakamubura. Ariko uwo munsi Mose yavuyeho, Imana yahagurukije Joshua. Come on, shout hallelujah. Imana ihagurutsa Joshua. Mose agiye, Imana ihagurutsa Joshua. Bwira umuntu kwegereye ngo Mose wawe ashobora kuba yaragiye, ariko Imana igiye kuguhagurukiriza Joshua. Imana igiye kuguhagurukiriza Joshua. Nubwo Mose atagihagaze, ariko Imana igiye kuguhagurukiriza Joshua. Mose avuyeho, Imana ihagurutsa Joshua. Imana ivugana na Joshua. Joshua ntabwo yari azi
Yoshua nta mateka yari afite. Yoshua ntabwo yubahwaga. Yoshua nta gaciro yari afite na kamwe imbere y'abantu. Mose amaze gukurwamo bari bazi ko gahunda y'urugendo ihagarariye. Hagiye wibeshya ko urugendo wagendaga rurangiye bitewe n'uko umutaka wari ugutwikiriye umuyaga ukuyeho. Ntabwo ari ukuri. Yoshua ni bapfuye, Imana ihagurukije. Mose ni bapfuye, Imana ihagurukije Yoshua. Imana ihagurukije Yoshua utazwi. Bagiye kumva bumva nko guhumbya no guhumura. Bagiye kumva bumva ntago baza ahantu Yoshua yaturutse. Oh my God, hallelujah. Hagira umwuka uhaguruka mu buzima bwawe. Niwemere gutsindwa, niwemere gukorwa n'isoni, niwemere gusigara muri icyo gice cy'umwijima, niwemere kumwarwa, niwemere gufatanya n'abarira. Iyi ni isaha yawe yo guhaguruka. Habwo ari isaha yawe yo gutsindwa, habwo ari isaha yawe yo kunanirwa, habwo ari isaha yawe yo kwiheba, habwo ari isaha yawe yo kugira, habwo ari isaha yawe yo kurira, habwo ari isaha yawe yo kuboroga. Ni igihe cyo kugira ngo uhaguruke. Come on everybody, shout hallelujah. Shobora kuba ndimo mvugana n'umuntu umwe cyangwa babiri. Come on, shout hallelujah. Imana ngo muzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Imana ishobora guhagurutsa abantu 50 bakava muri Amerika bakicura amatike n'amahoteli kubera umuntu umwe gusa. Shobora kuba narimo mvugana n'abantu benshi ariko hari umuntu numva ndimo mvugana nawe muri akatari. Hallelujah. Ntabwo baza ahantu yaturutse. Hari abantu bagiye gutungurana numva muri aya materaniro. Hari abantu bagiye gutungurana. Ntabwo bari bafite amazina akomeye, ntabwo bari bazwi, nta gaciro bagiraga, ariko hari abantu bagiye guhaguruka mu bihe bikomeye. Hari abantu Imana igiye kugirira neza muri ibi bihe bitoroshye. Hari abantu Imana igiye gutwara ku rundi rwego. Joshua aratungurana. Come on, shout hallelujah. Ese aho ni waba ugiye gutungurana? Niba utiteguye ndatungurana mu mwanya wawe mu izina rya Yesu. Come on, shout hallelujah. Ako kana bagiye kumva bumva Joshua arahagurutse. Arahagurutse arababwira ati nimwitegure. Habwiye ari isaha yo guhama mu butayu, habwiye ari isaha yo guhama mu marira, habwiye ari isaha yo guhama mu gahinda. Ejo nk'iki gihe nk'aya masaha Yorodani mureba hano imbere tuzayambuka. Abantu bari bamenyereye kwambuka Yorodani Mose ari uko abanjemo. Aravuga ati nubwo Mose yagiye ariko ndahari aho Mose yahagararaga niyo ngiye guhagarara. Ejo nk'iki gihe ndabahamiriza yuko Yorodani tuzagira gute. Ese hari abantu bumva kwambuka, hari abantu bumva kwambuka, hari abantu bumva kwambuka, hari abantu bumva kwambuka, hari abantu bumva kwambuka. Arababwira ati ntabwo ari igihe cyo kurira, ntabwo ari igihe cyo gusubuka urugendo. Bari batangiye kwibaza bati ninde uzadukura aha. Arababwira ati ntabwo ari kera, ahubwo ejo nk'iki gihe Yorodani tuzagira gute, tuzayambuka. Ndumva tugiye kwambuka Yorodani. Uyu mwaka utararangira turambuka Yorodani. Uku kwezi kutararangira hari abantu bagiye kwambuka Yorodani. Arababwira ati ejo nk'iki gihe tuzambuka Yorodani. Ati mwibuke ijambo ry'umugaragu w'Imana Mose yababwiye, ntabwo rihagaze riracyakomeje. Ejo nk'iki gihe, ejo nk'iki gihe murekeraho kurira, murekeraho gutaka. Bantu ntibagishobora no gusenga, bantu ntibagishobora no kwizera Imana. Urahura n'umuntu ati korona, nutayirwaye ibitekerezo bye byarayirwaye. Bantu barapfuye, barashize, bararangiye. Kwizera Imana byarahagaze. Hallelujah. Reka mbabwire, ntabwo aricyo giteye ubwoba kuruta ibishize. Ibyo twarenze biruta korona. Imana yabanye natwe, Imana wacu yabanye natwe muri bya bihe bikomeye ntazibagirwa. Bumbatiwe n'ukuboko iburyo bwawe guhoraho. Ese niki nakwitura unezeze Mana yanjye nta na kimwe gihwanye n'ibyo wakoze. Imana natwe muri bya bihe bikomeye ntazibagirwa. Bumbatiwe n'ukuboko iburyo bwawe guhoraho. Ese niki nakwitura kugira ngo nkunezeze Mana yanjye nta na kimwe gihwanye n'ibyo wakoze. Hari Imana yabanye natwe muri bya bihe, Imana yabanye natwe muri bya bihe
bashize mu mitima y'abantu bari bavuze ati nta kindi gikurikiraho tugiye gushinga hano. Vuga ngo amen. Imana ndayikunda igitumbura. Gira umuntu kwegerera igitumbura. Imana igitumbura. Imana igitumbura. Imana iratungurana. Ifata agasore katazwi kadafite n'amateka, yagafata igakura mu bantu iteraniro ry'abantu, ivugana nawe iramubwira ngo komera gushikame, kuko misiyo ya Mose niwe uzayisoza. Ngiye nuko nabanaga na Mose niko ngiye kuzabana nawe. Kuko nabanaga na Mose ngiye kubana n'umuntu nawe hano. Kuko nabanaga na Mose niko ngiye kubana nawe, ntutinye. Kuko navuganaga na Mose niko ngiye kuvugana nawe. Kuko nakoranaga na Mose niko ngiye gukorana nawe. Ntuzatinye, ntuzagira ubwoba, komera ushikame. Ntutere ubwoba n'abantu uko bangana, bazakumvira. Kuko nzashyira igitinyiro ku buzima bwawe. Imana idushyira igitinyiro, ibyatwanze bikatwemera. Imana idushyira igitinyiro, ibyaturenze bikatumenuka. Imana iduhagurutsa ikatugirira neza. Abantu bagiye gutungurana nka Joshua. Joshua aratungurana. Bagiye kuva bumva ngo Joshua arababwira ati buri muntu wese nahambire, buri muntu wese nimusengere mwiyeze, kubera ko ejo nk'iki gihe tuzaba twarangije kwambuka Yorodani. Ndahanurira umuntu hano ngo ejo nk'iki gihe tuzaba twambutse Yorodani. Come on, shout hallelujah. Come on, shout hallelujah. Ndamaze iminsi nsengana nawe uri mu Busuwisi, amaze imyaka kuva muri 2014 ibirenge bidahagarara atabyuka, indwara zarabuze, bategura bagatwara hanze bakamuzana. Twasenganye ku munsi wa mbere, ariko uzi umuntu kubwira ngo umusengere nawe atizera. Kumusengera ku munsi wa mbere byaramvunye cyane, birangora. Hari igihe umuntu agusaba kumusengera ugasigara wibaza ngo kuki yansabye kumusengera. Vuga ngo amen. Umunsi wa kabiri ndamaze kuki wansabye kumusengera. Jewe ndemera neza ko ibyananiye abaganga ntabwo bijya binanira Imana. Ibyo kandi nibyo Imana ikunda, kuko nibyo ishobora. Umunsi wa kabiri numva ubuzima bwe butangiye kubohoka, kuzamuka. Ku munsi wa gatatu arambwira ati ndashaka kukubwira ko uyu munsi nta muntu wanteruye. Ndashaka kukubwira ko uyu munsi nta muntu wambyukije. Come on, shout hallelujah. Ndashaka kukubwira ko uyu munsi nta muntu wambyukije. Ndashaka kukubwira ko uyu munsi nta muntu wanteruye. Uyu munsi nijoro nasenganaga nawe, umugabo wari iruhande yuzuye umwuka ari muri amena. Amena. Dusengana ku munsi wa mbere yarambwiraga ati yantaye yansi, yararambiwe agera habivaho. Ku munsi wa kabiri yarambwiye iruhande, kuko abona imirimo n'ibitangaza. Imana ishobora gukora ibyawe, Imana ishobora gukora ibirenze. Ariko hageze umuntu ukubita umutima wakubwira ngo kanguka wizere Imana. Imana ishobora gukora ibirenze by'abantu batekereza. Imana ishobora gukora ibirenze by'abantu bibwira. Imana ishobora Imana ishobora gukora. Buriya ikintu nabonye, buriya Abanyarwanda ntabwo tuzi gushima Imana. Iki kintu murakizi ko tutazi gushima Imana. Praise the Lord. Ntabwo tuzi gushima Imana. Uriya ni nk'uriya mudamu Imana yakije cya kibyimba mwabonye, ntawajya ntanga mu rusengero. Ahubwo najya ndaramo nkirirwamo, nkongera nkirirwamo. Ariko uzi Imana gufata ibibyimba byinshi ikabiteranyiriza hamwe mu nda y'umuntu, umuntu akabyara ikibyimba nk'ubyara umwana. Ninde wananga mu rusengero? Ninde wananga mu nzu y'Imana? Kugereka babwira ibitangaza aribyo bitubwira ko Imana iri. Abantu hano hanze bazi kuvuga. Umuntu arahaguruka akavuga ukumva wamukurikira. Ariko itandukaniro ry'abavuga n'Imana, Imana irakora.
abantu baravuga ntibakora, ariko Imana iravuga kandi igakora. Itandukaniro rero ritandukanya Imana n'ibigirwamana, Imana irakora. Witekereze, iyo tekinoloji ntabwo iraboneka, ibyaza umuntu ikibyimba atazi gute batamubaye kikavamo kikaranduka, Imana igahita yomora n'igikomeye, ntiyumvaho cyamodotse ngo asigara ababaye, cya gisebe gisigare kimwe, nanirwe kurya nanirwe kunyeganyega, ahubwo agakukanya Imana ikakimanyura. Yamara kukimanyura, Imana yamara kukimanyura, immediately niyicishaho gateraho igishahuro cyayo. Oh my God, hari imbaraga z'Imana, reka mbabwire, hari imbaraga z'Imana zishobora kugukuraho zikagutwara kuri wewe. Reka mbabwire, nimwizere imbaraga z'Imana kugira ngo muzakire. Nimuzere imbaraga z'Imana kugira ngo zibimure, zibavane ku rwego rumwe, zibatware ku rundi. Nagize iyerekwa maze gusenga, mbona abantu barimo bakata ibyatsi bimeze nk'ibya jaride, ariko ntabwo byarangiraga. Umuntu yatemaga ibyatsi kugira ngo bizajye gucika. Yari intambara ikomeye, yari intambara ikomeye. Batema bizamuka, batema bizamuka, batema bizamuka, batema bizamuka. Noneho ndabuzema kuki abantu barimo batema ibi byatsi bizamuka, batema bizamuka, batema bizamuka. Imana ambwira ngo abantu batinze muri ibi. Harageze ko abantu bava mu bintu bitarangira. Harageze ko abantu bava ku rwego batavaho. Harageze ko uko umwaka washize ni kuriya wagusanze nawe uragaruka bari kugusanga. Harageze ko abantu basohoka mu bintu biri uniform. Harageze ko habaho itandukaniro y'umuntu wa mbere n'umuntu w'uyu munsi. Harageze ko aka kanya abantu batema ibyatsi bicika bagakomeza. Harageze ko ubuzima bw'abantu buhinduka bukajya ku rundi rwego. Shout hallelujah. Harageze ko abantu bava mu bitekerezo by'inkoko. Kurya inkoko ntabwo ireba kure, kurya inkoko igenda ireba hano hasi. Amen. Ni ukuvuga ngo n'ikintu irya ikintu kiri mu maguru yayo. Ariko harageze ko abantu bari kuri imirebere y'inkoko bakareba nk'ibizu. Ikizu mu kindi gice ushobora kubara ko ari inyoni, ariko nanone wagaruka ugasanga ntabwo ari inyoni. Ikindi gice ushobora gusanga kimeze nk'intare. Ngananirwa kucyita inyoni, nkananirwa kugishyira mu nyoni, nkananirwa kugishyira mu zindi nyamaswa zisanzwe. Ntabwo ushobora kukibona ahantu hose, ukibona biri ngombwa. Kebuka umuntu kwegera umubwira ngo umuntu ye kukubona ahantu hose akubone biri ngombwa. Wo kuboneka mu buryo bworoshye, wo kugaragara mu buryo bworoshye. Oh my God, hallelujah. Wo kugaragara mu buryo bworoshye, wo kuboneka mu buryo bworoshye. Joshua ntabwo yarazwi, ariko igihe kigeze nta muntu wari umuzi, nta wari uzi amateka ye,
ntawubona ibikorwa bye bya mbere y'iki gihe, ariko bagiye kubona babona ahaguruka ahagarara imbere y'abantu bacitse intege, abantu bashizemo ibyiringiro, abantu barangiye, arahagarara ababwira ati ndashaka kubabwira ngo ntabwo ijya ari igihe cyo gucika intege, ahubwo buri muntu wese niyambara imbaraga yitegure, kubera ko ejo nk'iki gihe tuzaba tumaze kwambuka inyanja ya Yorodani, tuzaba tumaze kwambuka Yorodani ituri imbere. Abantu barimo babaza bati se turambuka duti Yorodani Mose atagihari? Aravuga ati eke ubaka akanya naka. Come on, shout hallelujah. Bwira umuntu ukwegere ngo wiboneka mu buryo bw'intege nkeya, wiboneka mu buryo bwo kunanirwa, wigaragarira mu marira gusa, wigaragarira mu gahinda gusa. Mera nk'ikizu, renza amaso kurara ubusa, renza amaso kwambara ubusa, renza amaso ibyo bakuvuga, renza amaso uko bakwita. Urebe inyuma yabyo uraza kubonamo ikintu gihindura amateka y'ubuzima bwawe. Urebe inyuma yabyo uraza kubonamo kujya ku rundi rwego. Urebe inyuma yabyo uraza ku Rarakababwira simbabazi igihe cyose sinjya ncibwa intege n'icyo wanyita, yewe ncibwa intege n'icyo niyita. Come on, shout hallelujah. Yesu wavuze ngo igisohoka sicyo cyica. Hallelujah. Ahubwo kigira gute? Ikiri muri wowe. Vuga amen. Nta muntu n'umwe ufite imbabazi kuri Yesu. Ntabwo agukunda. Hari bake bari bushobore gukunda. Nta muntu n'umwe kuri iyi si, nta muntu n'umwe waciriye abantu imanza warabamaze. Ntabwo bandeba, ntabwo bareba uko nkora, ntabwo bareba uko nitanga, ntabwo bareba ibyo nkora, ntabwo bazabibona. Ayo maso nta n'umwe uyafite. Yewe noneho njye nanabivuyemo, jewe ndanabiretse, bivemo hari abari bubihagarare. Praise the Lord. Ntabwo muranyumva, ntawe ugufitiye imbabazi n'umwe. Ntawe. Haguruka umere nk'intare, haguruka uve aho bagushize, uve mu byo bakwita, uve aho wavukiye, uve. Buriya umuntu ntahitamo aho avukira, ariko umuntu ashobora guhitamo aho kuba. Bwira mugenzi uti hari amahitamo ufite, hari amahitamo ufite. Ushobora kugira amahitamo meza, ubuzima bwawe bukajya ku rundi rwego. Ushobora kugira amahitamo meza, ubuzima bwawe ntibusigare nk'uko bwari bumeze. Ushobora kugira amahitamo meza, Imana ikagutwara aho abandi bananiwe kujya. Ushobora kugira amahitamo meza, ugasiga urubyiruko mu ngano ukagera kure. Ushobora kugira amahitamo meza, ukava mu kigare cy'abagore ukagira aho ujya. Ushobora kugira amahitamo meza, ugatandukana n'urubyiruko rw'iki gihe rw'urumogi. Ushobora kugira amahitamo meza, ukajya ku rundi rwego. Haleluya. Joshua ako kanya arahaguruka ahindura ibintu. Imana yangije yavuga ngo nzabana nawe. Mwari muzi ko iryo jambo nzabana namwe buri muntu uri aha rifite isezerano? Ntabwo mwabyumvise. Kera njyewe nkibwirizwa iyo numvaga ijambo neza narahavuga intamena, nkaryakira n'ijuru rikabibona. Rero umwuka w'idini warabafashe. Iryo sezerano, iryo jambo Imana yabwiye Joshua, ikamubwira ngo Joshua ngo nzabana nawe nk'uko nabanaga na Mose. Ni isezerano buri muntu wese afite. Oh my God. Come on, shout hallelujah. Haravuga ngo nzabana nawe uko nabanaga na Mose, niko nzabana nawe. Uko nagendanaga na Mose, niko nzagendana nawe. Ni wowe ugiye kwambutsa ubwoko bwa Isiraheli Yorodani, ni wowe ugiye kubambutsa, ni wowe uzabashika mu gihugu cy'isezerano. Oya, wihagarara hose yahagaze.
hari abantu bahagarara bakavuga ngo iwacu ntidushaka, iwacu ntitwubaka, iwacu ntitubyara, iwacu ntitugura amamodoka, iwacu ntabwo twiga, iwacu ntiducuruza, iwacu ntidutera imbere, iwacu turakennye. Oya, aho Mose yasigaye bari gukomereza utangira urugendo rw'izina rya Yesu. Yobora abasigaye. Come on, shout hallelujah. Umuntu ugasanga umuntu yabaye iwacu, umuntu yabaye iwacu, iwacu turabashize ibisoni. Umuntu yabaye iwacu, iwacu ntituvugirwamo, iwacu ntidukizwa burya, iwacu nta muntu urakizwaho, iwacu baramubwira ngo Joshua, this is your time. Come on, nimba umuntu ukagera ntumukore hari kumubwira uti this is your time. Come on, shout hallelujah. Mubwira ngo iki ni igihe cyawe. Aho Mose yananiriwe niho ugiye gutangirira ukora. Ibyananije Mose ibyo nibyo bigiye kugushoboza. Aho yatangiriye ntabwo ari igihe cyo kurira. Ugasanga abantu barimo baratema ibyatsi bidacika, ibyatsi bidacika, ibyatsi bidacika. Hagira umuntu wiyambura uwo mwambaro. Come on, shout hallelujah. Hagira umuntu wiyambura umwambaro wo gutsindwa, hagira umuntu wiyambura umwambaro w'amarira, hagira umuntu wiyambura umwambaro w'agahinda. Imana irabinaniwe. Imana irashaka abantu bizera bahaguruka bakakira imbaraga zabo ikabakoresha, ubwiza bw'Imana bukagaragara. Ubwiza bw'Imana bugaragarira mu bantu b'Imana. Ahatari abantu b'Imana ntabwo ubwiza bw'Imana bugaragara. Imbaraga z'Imana zigaragarira mu bantu b'Imana bazizeye barangiza bakazakira. Baramatuma baratujya kuvuma. Agezeyo ngo arabareba, arabitegereza. Abarebye ngo abona ngo n'ubwoko butavuma. Ati none se abantu bantumye kuvuma ko ndeba nkabona ari ubwoko butavumika, nkaba ndeba ari ubwoko bwahawe umugisha. Ese ndewe iyo mpagaze hano imbere yanyu ko mbona muri ubwoko butavumika, nkaba ndeba muri ubwoko bwahawe umugisha, amarira muri ava hehe kandi muri ubwoko bwahawe umugisha butavumika? None se ko nagutumye kujya kuvuma, ariko hageraho kuvuma ahubwo nkaba numva urimo uhabwa umugisha. Atugereka mbabwira ati mfite ibyo nkotora, mfite n'ibyo nkotora. Come on, shout hallelujah. Mfite abo nshobora kuvuma, ariko mfite nabo ntashobora kuvuma. None se nkoreye ibiki? Atuzi ukuntu bameze, atuzi ukuntu basa, atuzi ukuntu bateye. Ngo niki? Oh my God, hallelujah. Katurebe mu kubara 23. Ariko manu mbabari litore rukiza umwuka w'igenda ryane. Murongo wa 24. Hagira umuntu hadusomera umurongo wa 24. Aravuga atumva, jewe nagutumye kugira ngo bagire abakene, baba batindi, babindushyi, bababare, bananirwe, bakorwe n'isoni, bamware. Atoya atahubwo se uzi icyo ndimo mbona, reka nkikubwire. Dusomera umurongo wa 24. 23. Aravuga ngo dore ubwo bwoko bubaduka nk'intare y'ingore. Dore uko bumeze, n'ubwoko bubaduka nk'intare y'ingore, buvumbuka nk'intare y'ingabo, ariko bukavumbuka nk'intare y'ingabo. N'izaryama ntabwo ishobora kuryama itararya umuhigo wayo, amaraso y'abishwe, itararya amaraso y'abishwe icarire hasi. Aravuga ati abo bantu mbwira kuvumuza bari bo, ati dore icyo ndimo mbona muri bo, ati bameze nk'intare y'ingore, ibyuka nk'intare y'ingore, ariko nkabona bavumbutse nk'intare y'ingabo. Ati ntabwo ishobora kuryama itararya umuhigo wayo. Come on, shout hallelujah. Apuraniri yahoze avuga
umukobwa aravuga ati pasitori hano afite byose, mfite ikizi, mfite ikizi. Impumyi zikibana n'ubuhumyi mubivanahe? hano ngo ndabarebye ngo bona bameze nk'intare z'ingore iyo zibyutse, ngo ariko imigendere yabo ngo bavumbutse nk'intare z'ingabo, ngo zidashobora kuryama zitararya umuhigo, ngo zitaranywa amaraso y'abishwe. atabona bavuma mpereye hehe? Bameze nk'intare z'ingore zibaduka, ariko zajya kuvumbuka zikagenda nk'intare z'ingabo zidashobora kuryama. waraya amajoro urayibuka utagira n'igihumbi. utagira n'iki? uburiri bwawe buza hano, ntabwo buriya mu modoka burira n'umuhigo. Imana yatanze turiya tumodoka tubiri, yatanga n'amakamyo abiri ya rukurura. Come on, shout hallelujah. Zamuna amaboko uhereze Yesu icyubahiro. Ngo bameze nk'intare, n'ubwoko butavumika, ariko uzi imbaraga zikurimo, ariko uzi ibintu bikurimo. Minsi yashize nari karakashije ndasenga, Mana yanjye, Mana ikomeye, Mana ihambaye, nkingurira imiryango Mana. Urabona ko ubuzima bugomba guhinduka Mana. Uyu mwaka Mana ngiye kwinjiramo, reka nkwinjiremo Mana. Kingura imiryango maze amarembo mu ijuru amanure ijwi ryawe. Ijuru nta kintu cyawe na kimwe gisigaye. Byose urimo usaba, urimo uvuga muri aka kanya, watura mu kanwa kawe urabifite. Haguruka tangire gushakisha aho biri. Ndavuga okay, igitanda cyanjye ndagize, ntuzongere ngiye gushaka. Haleluya. Ngo babatuka, ngo baduka wabo ngo ni nk'intare z'ingore, ngo ariko imivumbukire yazo ngo ni nk'intare z'ingore. Bungo ntizishobora kurya, ntizishobora kurya, ntizishobora kurya zitararya umuhigo, ngo zitaranywa n'amaraso yabo zishe. Iki ni igihe cyo kugira ngo uhaguruke. Iki ni igihe cyo kugira ngo uhindurire imivugire. Umuganda aravuga ngo wakaba, ngo wararize. Mugisha yasetse ko ikiganiro ikindi twara yaharara kwirindira ikiganiro. Haleluya. Urarize bihari natije na. Praise the Lord. Urarize bigize gute? Bihari. Tugiye guhindura aho duseka. Hari abantu no reka mbabwire, ushaka kujya ku rundi rwego, hari abantu bamwumvamo. Hari ibintu dufata bikatubuza gukomeza. Praise the Lord. Ubufasha kurenyera ukuboko kumwe, ngafata pasta inoze ukundi kuboko, tukagenda turinganiye, ntabwo twaca muri uriya muryango. Kugira ngo nce muri uriya muryango birasaba kugira abantu ndekura, birasaba kugira ibyo ndekura. Nabwinda naguze nk'umwaka umwe, umwaka umwe gusa nkurekuyeho, nzakugarukanira umuhigo. Praise the Lord. Nzakugarukanira umuhigo. Hari abantu bamwe, hari ibintu bimwe
utaragira ibyo uruha ntabwo ubuzima bwawe buzajya ku rundi rwego, utaragira ibyo uvamo ntabwo ubuzima bwawe buzahinduka, utaragira abantu utandukana nabo. Uyumva buriya hafi ibiterane byose numvaga by'abakozi b'Imana muri iki gihugu 70% n'abagani mvuga ngo amen. Yitwa izina Yakobo. Amazina yacu ni ikintu gikomeye, amwe munayahinduye. Niba witwa ntacyo nzigeza uvuga uti oya uyu munsi ndarihinduye, izina ryanjye nitwa nzigeza ku byo ushaka. Vuga ngo amen. Hallelujah, come on shout hallelujah. Wiyita uvuga uti, niba kubaza ati witwa nde, nzigeza ku cyo ushaka. Bati oya witwa ntacyo nzigeza, uti oya byarahindutse ubu nitwa nzigeza ku cyo ushaka. Yakobo, izina Yakobo riramukurikirana. Mukuru waza shonje avuye guhiga, mugeraho aramubwira ati murumuna wanjye batetse ibishyimbo birahumura neza, uri umuhanga. Yari umuhanga mu guteka, yari intare mu guteka. Buri muntu kwegereye ngo ari intare mu guteka. Reka nkubwire, jya umenya aho ufite imbaraga. Ntabwo ushobora kugira imbaraga ahantu hose, ariko hari aho ufite imbaraga ku buryo ntawe uhagarara. Rero yarabizi ko adashobora kujya kwirirwa inyuma y'inyamaswa ahiga ngo azabishobora, ariko yaraza hagomba guca kugira ngo, kandi yarabizi ko umugisha wose ufitwe na Esawu. Noneho amaze kumenya ko umugisha wose afitwe na Esawu, atangira kumenya ngo se nzaca hehe kugira ngo. Abantu benshi bitwa no kutamenya aho baca kugira ngo bagere ku cyo bashaka. Uko yari umuhizi wa cyane, yari n'umushonji wa cyane. Undi yarabizi, amenye ko ari umushonji wa cyane kandi ari ufite umugisha. Ntabwo muzi gukorera umugisha. Amenye ko ari umuhizi wa cyane, haleluya, kandi ari ufite umugisha, ariko anamenye intege nke ze. Aravuga ati uko ahiga niko ashonje, uko umugisha ungana niko inzara y'ingana. Nawe aravuga ati noneho kugira ngo mukureho umugisha akajya kwiga guteka, agira uruhande rwa nyina tumwigisha guteka, ngo ntiyava ku ruhande rwa nyina. Yaratekaga arwana no kugira ngo azabone uko akura umugisha kuri Ese. Come on, shout hallelujah. Rero nimukabure mwisinzira kugira ngo umenye aho uca, kugira ngo ugire icyo ufata. Ntabwo muranyumva. Come on, shout hallelujah. Uzajya kubona abantu benshi, ubona abantu benshi baravuye mu rusengero, baradushwa n'iki. Apreneri aje namutayeho cyane, ariko kubera iki? Hari ikintu namubonyemo kiri mfashe kungeza ku nzozi zanjye, kandi wowe ntacyo ndakubonamo kiri bumfashe. Niba woroheje urasigaye, tubagendana neza. Come on, shout hallelujah. Zamura amaboko yawe uhereze Yesu icyubahiro. Come on, come on. Zamura amaboko yawe uhereze Yesu icyubahiro. Arangije arahaguruka ati sasa ndagiye guhiga. Atoke, genda uhiga. Arasenga aravuga ati Mana ntafate vuba, yirirwa higa ibyo higa bibone ku mugoroba. Kirirwa mu ishyamba, kiragenda giteza ibishyimbo n'akawunga yabikaranze kwera. Ayiwe ati ndumva ibishyimbo hano. Ati wamaye ku bishyimbo wowe kabyara. Oya rwose, oya nta bishyimbo byanjye. Nta bishyimbo byanjye unakwingizeho kagira. Okay, ariko ushobora kubiguha, ariko hari icyo nanjye gusaba. Urama ku mugabane wawe w'umugisha. Namusabye wose. Urama ku mugabane wawe w'umugisha. Urama ku butware bwawe. Ibyo gusa byonyine nibyo usabye. Nguhe ku butware unyihereye ku bishyimbo n'ibindi. Ubutware abantu batanga ubutware kubera ibishyimbo. Niyo mpamvu n'igihe uvugana n'umuntu, n'igihe ugendana n'umuntu, n'igihe uganira n'umuntu,
banza urebe icyo agusaba niba gifite agaciro cy'icyo agiye kuguha. Ariko ndimo navugana n'abantu bazima hano bumva, banza ubare, ntukajye ukorera muri rose, ntukajye wemera gukorera mu gihombo. Njye sinshobora gukorera mu gihombo, kuki nkorera muri rose? No, ndabiguha, ariko ibishyimbo byanjye kubiteka byanhenze, so ngiye kuguha ibyo mfite udafite, nawe ugiye kumpa ibyo ufite ntafite. Ndatoke fata ibishyimbo amuhereza ibishyimbo ndamutwa. Byaramukurikirana, biramukurikirana, gisigara giseka kiti ndabukwibye. Kwiba biramukurikirana. Igihe kimwe Isa ashaje aramuhamagara amubwira ati mwana wanjye, dore ndashaka kuguhesha umugisha ntitare wa bwa butware. Kumva undi arimo arashaka kumuha ubutware kandi ubutware yarabutangiye, ariko bimubwira nyina yumva. Uyu mwana kuko atavaga uruhande rwa nyina yaramukundaga, aramubwira ati mva mukuru wawe agutwara ubutware. Bamutumye inyamaswa agenda yihiga yibake ayizane, narangiza ayitekereze, namara kwimutekera amugaburira mu ubutware. None gira vuba, wowe wijya guhiga, irukanka ufate muri ziriya ntama ziri hafi. Reka mbabwire, ntabwo ibintu byose kugira ngo tubigereho bidusaba inzira tuzite. Hari n'izindi nzira dushobora kumenya bitunguranye bishobora kutugeza aho dushaka kujya. Come on, shout hallelujah. Ariko nkafata intama ayizana, nababwiye ngo mu bintu yari yarize gutuza, afata intama arayikaranga. Ubu urashaka umugisha utarakaranga intama, uzawukura hehe? Ugomba kubanza gukaranga intama. Come on, shout hallelujah. Uraza kuvuga umwaka ntibyoroshye uri umugabo ufite umugore utaba mu rugo, ariko ubu ndimo ndakaranga intama, ndimo ndashaka umugisha. Vuga ngo amen. Ubu mureba ngira ibitotsi ntibirangira, gusinzira byaranze, ngerageza no kugira ngo ushake ibitotsi ndyame nduhuke, wumva byanze kubera ko ndashaka gukaranga intama. Ubu ndimo ndakaranga intama, aragenda arayikaranga. Nyina yari umuhanga, aragenda yambara imyenda ya Sawuli, ya Esawu. Amaze kwambara imyenda ya Esawu, afishiraho ubwoya kuko bari batandukanye, umwe yagiraga ubwoya undi ntiyabugiraga bw'intama. Arangije aragenda ajya imbere ya se, ntiyari akirora. Aramubwira ati data ndaje. Sho, uyu mwanya urahize, urabaze, uratetse, urazanye ko numva n'ikijwi isariya ko ndatoya ntago ndiyakomeye turavukana tuvuga kimwe. Ndatoya sha urambe Esawu ndamuza kugira hino, kumbe yambaye imyambaro ya Esawu. Sinzi Esawu niba yaragiraga parufe, niba yaragiraga igikara sindi. Come on, shout hallelujah. Ati nyegera numve, amwegera amuhumurije, yumva ni Esawu yari yambaye imyambaro ya Esawu. Come on, shout hallelujah. Hari igihe umuntu abona umuntu yambaye, wabona uko yambaye nawe ukambara nkawe, kumbe yambaye imyenda ya Esawu. Ntabwo muranyumva neza. Yambaye imyenda yande? Yambaye imyenda ya Esawu. Hari ahantu agiye gushaka, nawe ukambara utazi icyo wambaye. Amwihumurije yumva atigira hino shaka. Hari igihe usanga umuntu yashokoza afite icyatumye asokoza, nawe ugapfa gusokoza. Vuga ngo amen. Ugasanga umuntu yambaye imyenda yo muri nere, yo mu bukonje mu Burayi, ayambaye mu zuba ry'i Kigali, ko yabibonanye umusitari. Ugasanga mushiki wacu yabonye umukobwa, yahagurutse umukobwa aravuga ati ngiye kwambara ubusa, ariko uyu mwaka ubusa bwanjye ngiye kwambara
ndabukuramo miliyoni y'amadolari nawe ukambara ubusa uri buburane. Ariko hagize umuntu uvugira ngo amena, kabona yambaye ubusa yagera ku bantu bagahumira, undi yambaye ubusa akuramo miliyoni y'amadolari ajya ahantu acuruza ubusa bwe, ariko wowe uri muri bwambara utanacuruza. Hapigira hino mwegere turebe yisize ubwoya bw'iki. Iyo biza kuba nk'iki gihe buri muntu wese yari kwambara ubwoya bw'intama. Aramwegera mukozi atari we ati mwumuro ni Esau, ibikonjo ni Esau, ariko ijwi ni Yakobo. Ariko ko namaze kurya umuhigo wawe nta kindi nubwo ntaragusobanukirwa, igihe hino nguhesha umugisha. Araza arapfukama aramubwira ngo nta butaka buzakwima umwero. Araza arapfukama aramubwira ngo nta riba rizakwima amazi. Araza aravuga ngo isi yose izakumvira. Uhawe umugisha mu magenda no mu maza. Amaze kumuhesha umugisha, wibuke ko Esau yagurishije umugisha we ku bishyimbo. Come on, shout hallelujah. Ugiye mu interview mu kazi wambaye ubusa, n'ugiye kugukoresha interview yakubita amaso akavuga ati ma undindiri ya shitani ntingerire. Ntuzi ko umuntu yambara agiye mu kazi, ntuzi ko umuntu yambara agiye mu rusengero, ntuzi ko umuntu yambara agiye ku mazi, ntuzi ko umuntu yambara ari mu rugo. Mbega muri make ibihe byawe byose ni agatego, ntugishobora kubivangura. Iyo Yakobo aza kwibeshya ntashire ubwoya bw'intama ku maboko, isaba yaramumenye, yari kumuvuma mwanya w'umuntu. Iyo aza kwibeshya ntiyambara imyenda ya Esau, ntiyambara imyenda ya Esau, yari kuhakura umuvumo. Ariko yamenye ibyo ashobora kubana nabyo byamugeza aho ashaka kujya. Umugisha wose turawufite, ariko ikintu twahishwe ni ukumenya ibyo twagendana nabyo kugira ngo bitwinjize mu neza. Come on, shout hallelujah. Ubwira umuntu ukwegereye ngo aho Mose yaguye ntuhagwe. Ubwira ngo ntiwemere guhera aho iwanyu babaye, ntiwemere gutinda aho iwanyu batinze. Ibyo byose atakoze wabana n'Imana ukabikora. Ibyo nyoko atakoze wabana n'Imana ukabikora. Ibyo umuryango wose utakoze Imana yaba mu ruhande rwawe ukabikora. Ikikwica ikiva mu muturanyi, ikikwica kiva muri wowe, kiri muri wowe. Muhaguruke nimubaduke nk'intare z'ingore, nimurangiza muvumbuke nk'intare. Erega hari ijambo Yesu yavuze. Yesu yaravuze kandi abwiraga abavuga butumwa, aravuga ati mujye no ku musozi mubate. Uri muramukirana buru, nimujya ku musozi mukabona utabate, muzabuzeho. Nta mpamvu yo kubana n'abantu badashaka kubana. Yesu yabwiraga abigishwa be. Oh my God, wanda ni mvuga amagambo akomeye. Come on, shout hallelujah. Hari ahantu ugomba kuva, hari ahantu ugomba gusohoka, hari ahantu ugomba kujya. N'ubwoko butavumika, n'ubwoko bwahawe. Basi nudatwara yose, ariko twangiye ijambo rivuga ngo ubwoko butavumika. Nakomeje kurwana n'umwuka wa kanseri mu buzima bw'umuntu hano kuva nkicaye hari. Ujya wumva ari nk'icumu riri mu nda, nabaye nkicara hariya ndabyumva, ukumva kimeze nk'icumu riri mu nda kabisa, ukumva birakubita nk'icumu. Nakomeje kurwana n'uwo mwuka ku buzima bw'umuntu hano. Ibiganza byawe ugiye kwakira gukira muri aya mavuta. Hari imbaraga z'Imana zishobora guhindura ubuzima bwawe. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana igutware ku rundi rwego mu mwaka wa 2021.
reka n'abareba nkabona mumeze nk'intare zibaduka z'ingore ariko zivumbuka nk'intare z'ingabo. Ntiwemere kuba urukwavu, ntiwemere kuba inkoko, ntiwemere. Hari ibintu ugomba kuvamo, hari ibintu ugomba gusohokamo, hari urwego ugomba kujyaho. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Hari Imana mu ijuru ishobora byose kandi Imana itananirwa. Ndashaka guhanura amavuta y'Imana amanuka ku buzima bwanyu ahindura amateka. Oh my God, numva amavuta y'Imana yatangiye kumanuka. Hari ikintu kigiye gukoreka. Gukomeza mu iteraniro rya kabiri hari ikintu kigiye kuremeka ni muracyo. Imana igusuke amavuta yo gusohoka. Imana igusuke amavuta yo gusohoka. Imana igusuke amavuta nayo yasutseho. Reka sakaya Mana Joshua. Amavuta yamanuka ku buzima bwa Joshua. Reka manuke ku buzima bwawe. Uzungure habaye amatongo. Uhaguruke mu izina rya Yesu. Nekosa ya mandala bakuri. Reka imbaraga zawe twazaga igitugu zikure kure. Ndategeka umwuka wa kanseri ave mu nda yawe. Ndategeka umwuka wa kanseri ave mu nda yawe. Ndategeka umwuka wa kanseri ave mu nda yawe. In the name of Jesus Christ. Ndategeka umwuka wa rekure. Rekure mwaka kandi. Rekure mu izina rya Yesu. Imana iguhindurira amateka y'umwaka. Imana igutware ku rundi rwego uyu mwaka. Imana iguha umugisha uyu mwaka. Urubwoko rutavumika guhera uyu mwaka. Urubwoko bwahawe umugisha. Niyagira ururimi ruvuma ruhirwa. Niyagira akaboko kazamuka kavuna ngo gahirwe. Mu izina rya Yesu. Imana y'umugisha naho ukandagira. Imana y'umugisha n'ibyo uvuganye nabyo. Imana igutwaye ku rundi rwego. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana iguhumura amaso. Umenya abo ugomba kugendana nabo. Imana iguhumura amaso. Umenya abagomba kuba inshuti zawe. Imana iguhumura amaso. Umenya igice ugomba kujyamo. Mana turagushimiye. Tuguhaye icyubahiro ko wera. Tugukomeye amashyi menshi n'impundu mu izina rya Yesu. Amen. Mwambare udupfukamunwa neza mubahiriza amabwiriza. Kumvira ni byiza. Imana ibahumurisha kandi bagirire neza. Amahoro y'Imana bane nawe. Nego shakate.